nanjye ngushimira inshuti mwene data tubana umunsi ku wundi Uwiteka akomera umugisha mu izina rya Yesu. Umunsi ugiye kurebera hamwe umukristo mu bigeragezo. Ese umukristo mu bigeragezo ashobora kwitwara gute cyangwa se ashobora kuba yagenda gute igihe ugeze mu mage cyangwa se igihe uhagaze mu bigeragezo, igihe uri mu ntambara zitandukanye, ese wakwitwara gute? Uyu munsi twaguteguriye ibintu 10 cyangwa se inama 10 zagufasha kugira ngo igihe uri mu bigeragezo ubashe kuba wabitsinda cyangwa se ubashe kuba wabivamo amahoro. Ndabizi neza ko izi nama zishobora kugufasha cyangwa se ibi bintu bikoze nk'uko byanditse cyangwa nk'uko biri bishobora kuba bizagufasha kuba watsinda ibigeragezo. Usanga abantu benshi cyane bagira mu bigeragezo, ugasanga babuze ibyiringiro, ugasanga babuze andi mahitamo y'ubuzima, ariko ndagira ngo nkubwire ngo izi nama niwazikurikiza ushobora kuba watsinda ibyo byose byari bikugoye cyangwa se byari bikubije. Njyewe ukugezeho kandi gutegura iki kiganiro, amazina yanjye nitwa Evangeliste Mujyamadedone, kandi mushimire tubana kuri Yehova Yire TV n'Uwarukuwe TV. Imana iguhe umugisha. Ikintu cya mbere ushobora gukora igihe uri mu bigeragezo cyangwa se igihe ubona uri mu bihe bitakoroheye, ikintu cya mbere cy'ingenzi ushobora gukora ni uko wafata umwanya ugasenga, ukegera Imana, ukabasha gusoma n'ijambo ry'Imana. Mu gihe uri mu bigeragezo, iyo ufashe umwanya ugasenga, ukegera Imana, ugasoma n'ijambo ry'Imana, ujya usangamo ibisubizo bitewe n'uko wari umeze cyangwa se bitewe n'ibibazo wari ufite, kubera yuko wegereye Imana ijya ibasha guhindura ibyo byose bizari bikugoye. Ikindi kintu cya kabiri cyangwa se indi nama ya kabiri ushobora kwifashisha mu gihe ugeze mu bigeragezo cyangwa se igihe ugeze mu bihe bitakoroheye, baratubwira ko uba ukwiriye kwiringira Imana, ukanayegera, ukanizera ko ariyo ifite imbaraga zikomeye zo kuba zagukura muri ibyo bigeragezo cyangwa se zo kuba zagukura muri ibyo bihe urimo. Iyo umuntu ari mu gihe cyo kwiringira Imana cyangwa se igihe cyo kwizera Imana, aba ari igisobanuro cy'uko ibyo ngibyo bimugoye ashobora kuba yabitsinda. Ikindi kintu cya gatatu gishobora kuba cyagufasha mu gihe uri mu bigeragezo, aha baratubwira ko kuba wakwirinda icyaha no guhitamo inzira yo gukiranuka ari igihe cyiza cyo kugira ngo Imana ibashe kugira icyo irema mu buzima bwawe. Rero mu gihe uri mu bibazo cyangwa se igihe ubona uri mu bihe by'amage, ugerageza gutandukana n'icyaha, kuko icyaha ntabwo kiri kominikasiyo n'Imana, ahubwo ni byiza ko ugerageza kuba watandukana nabyo kugira ngo Uwiteka akomeze kuba mu ruhande rwawe. Ikindi kintu cya kane ushobora kuba cyagufasha igihe ugeze mu bihe bitakoroheye, baratubwira ko aba ari cyo gihe cyo kumenya ijambo ry'Imana, ukarifata nk'intwaro yo guhangana. Bivuze ngo mu ijambo ry'Imana ushobora kuba watsinda intambara, mu ijambo ry'Imana ushobora kuba watsinda ibigeragezo cyangwa se ushobora kuba watsinda ibintu byose bizaba biri mu buzima bwawe bigoye. Ikindi kintu cya gatanu gishobora kugufasha igihe uri mu gihe kitakoroheye cyangwa se igihe cy'amage, baratubwira ko aba ari cyo gihe cyo kuba ngo gushaka ubufasha bw'abizera no kuganira n'abakristo cyangwa se kuba washaka abantu muri kumwe mu rugendo kugira ngo babashe kugufasha kuba baguhumuriza no kugira ngo bakomeze kuba bagufasha mu bihe urimo kugira ngo bagufashe kwigenga Imana. Ikindi kintu cya gatandatu ushobora kugufasha nk'umukristo igihe ugeze mu bihe ubona ko ari bizabihe simusiga, aha baratubwira ko uba ugomba kwihangana kandi ntiwihutire gucika intege. Bivuze ngo muri uru rugendo hari igihe biba ngombwa ko tugira kwihangana mu gihe tubona ko ibyo turimo turacamo bitatworoheye, cyangwa se ntiwihutire kuba wacika intege. Bivuze ngo iyo ucitse intege aba ari igisobanuro cy'uko urugendo wari ugiyemo nyine unaniwe utaragera aho ujya. Ni byiza ko udacika intege rero, kabone naho wahura n'intambara zikomeye mu buzima bwawe. Ikindi kintu cya karindwi ushobora kuba cyagufasha mu gihe uri mu bihe bitakoroheye umukristo, baratubwira ko ari cyo gihe cyiza cyo kuba washimira muri byose, no gushima mu bigeragezo, ukibuka ibyiza Imana yakoze mu buzima bwawe. Ndabizi ko iri jambo ni kenshi twaribwiwe, ariko no muri izi nama cyangwa se muri ibintu bishobora kugufasha igihe uri mu bigeragezo, naho bigaragaje ko ari byiza kuba washimira muri byose, waba uri mu bihe bigoye cyangwa se ibihe bitakoroheye. Ni byiza gushimira Imana wibuka ibyo Imana yakoze mu buzima bwawe, ahasigaye ibindi ukabiharira Imana. Ikindi kintu cya munani uzakora igihe ugeze
ugeze mu rugeragezo cyangwa se igihe uri mu ntambara zirimo zirarwanira mu buzima bwawe. Baratubwira ko aba ari cyo gihe cyo kwicisha bugufi, kwemera ko ari Imana iri mu buzima bwawe kandi ari Imana ifite imbaraga zihambaye zishobora kuba zagukiza izo ntambara urimo uracamo. Nicyo gihe cyo guca bugufi ukemera ko Imana ifata iya mbere mu buzima bwawe, kuko aba ari cyo gisobanuro cyo kugira ngo Imana igire icyo irema cyangwa se Imana igire icyo itegeka mu buzima bwawe. Ikindi kintu cya cyenda kizagufasha igihe uri mu bigeragezo, igihe ubona ubuzima butakoroheye, igihe ubona ubuzima uhagazemo budafite ishusho. Ariko kugira ngo ubuzima bugire ishusho biterwa na nyir'ukurema ishusho. Iyo nyir'ukurema ishusho ari mu buzima bwawe, ubuzima bugira ishusho. Dushimiye Imana ko yaremye ishusho mu buzima bwacu, kandi yaremye ishusho itandukanye niyo abantu baremye mu buzima bwacu. Ndagira ngo nkwibutse ko ari Imana y'ishusho cyangwa se n'Imana y'ibigaragara, ntabwo ari Imana y'ibitagaragara. Rero ujye ukomera kandi ukomeze kwihangana mu gihe ubona uri mu mage, kandi utekereze ko hari Imana ifite ubushobozi buhambaye ku buzima bwawe. Hari Imana ifite ijambo rifite ubuzima. Ndagira ngo nkwibutse ko iyi ni Imana y'ubuzima, ni Imana itanga ubuzima, ni isoko y'ubuzima. Niyo soko tuvomaho tukabasha kunywa amazi amara inyota, ntitubashe kongera kugira icyaka. Wanywa amazi muri ubu buzima busanzwe ukaba wagira icyaka, ariko umuntu uvomye kuri iyi soko ajya abasha kuba yashira icyaka cy'iteka. Ikindi kintu cya cyenda rero ushobora gukora mu gihe uri mu bigeragezo, hano baratubwira ko ari byiza kuba wakwirinda ikindi kintu icyo ari cyo cyose cyagukururira kuba wakwishora mu byaha, kubera cyangwa se kugira ngo ukemure icyo kibazo cyari mu buzima bwawe. Ushobora kuba wahura n'intambara ukavuga ngo ariko niba ari ikibazo cy'amafaranga cyangwa se ari ikibazo cy'ibintu runaka, ukavuga ngo ngiye kuyakura muri buno buryo nubwo atari mu nzira nziza, nshobora gukemura ibibazo byanjye cyangwa se nshobora kuba nagira ibyo nkora. Rero batubwira ko ari byiza kuba wareka kuba wakora ikintu cyose cyagukururira kwishora mu byaha kugira ngo ukemure ibibazo. Aba ari cyo gihe cyo gukomeza ugategereza Imana kugira ngo igire icyo irema mu buzima bwawe. Ikindi kintu cya 10 aricyo dusorezaho kizatuma cyangwa se uzifashisha kugira ngo ubashe kuba watsinda ibigeragezo uhura nabyo. Baratubwira ko aba ari cyo gihe cyo kwizera ko mu mpera z'ubuzima bwawe cyangwa se mu mpera z'icyo kigeragezo hazaba heza, ukizera ko Imana yasezeranije cyangwa se Imana yasezeranije isezerano ku buzima bwawe, ari Imana yo kwizerwa kandi ari Imana izasohoza ibyo yavuze ku buzima bwawe. Nshuti mwene data, twari kumwe muri iki kiganiro, nkushimira gukomeza kubana natwe umunsi ku wundi. Imana igumugisha. Bari kumwe na mwene so Evangeliste Mugema Dieudonné. Shalom, shalom, shalom.